Nisoromera ibyatsi, nirirwa mvura. Imyaka 4 rero mba umupfumu, kabiri, gatatu, igihe cyaje cyarageze. Nihuse rero, naho byambaye impano y'uburyo bwose, nuko naje no gukina umupira, nuko naje kumenyekana mu butegetsi muri leta. Bica papa atarwaye, avuye mu misa ya mbere biramwica, aratumba, igitanda kiba gito, aratumbagana, igitumbi kirarenga kiba nk'ikirunga. Baje kuturebera ngo siko yapfuye. Nuko nageze mu rugo barambwira ati siko biramugaritse. Ibizimu bihita binyakira, birambwira ngo ngwino twibyinire. Nagiye muri saro, mbona bya bigabo bitatu uko bakaduhamuriyemo umuganda na Mikesha na Mushunduzi, binsanga muri saro, bikaza bimbwira ngo byina. Uko bibyina akaba ariko mbyina, ngo nitujya kubica tuzahera kuri kamwe kamwe. Ye arewe arewe. Binkura mu rugo saa 1 y'ijoro, binjyana mu irimba ahantu bita i Nyamubembe, ku kibuga cy'amashuri ahariya santarari y'Abagatulika. Mbageze nsanga abantu barimo naho ni abapfuye. Baratwakira, baratubwira ngo tugiye gukina umupira. Uwavugije isifure naramubonaga, ngo diriri, barakata umupira, bazi gucenga, bagakata umupira yawumpa. Mama yanjye, nanjye uko acenga niko ncenga, nawe ukata, nongera nkawufata, ale ngongera nkakata, noherezaga mu izamu, nta muntu uri buwufate. Igisenyi buriya twavuyeyo muri cya gihe mwumvaga ngo Inkotanyi n'inzirabwoba bananiranywe, nibo badusanze mu kibuga, baratubwira ati ni ukufata imbunda mukajya kurwana. Ibizimu byanjye rero ntibyabyemera, numva birambwiye ko mpagaze muvuga ngo muri nzirabwoba se, ko mwagize ubwoba. Ye umureto nawe witwaga Bwimana Eugene abwira umuhungu bari kumwe ati umuhungu avuze ngo iki? Ngo aravuze ngo twagize ubwoba. Ntabwo ati mwagize ubwoba. Arambwira ati niko uvuze. Ati abwira uwo muhungu bari kumwe ati mumpere icyayi. Ngira ngo ni icyayi cyo teremusi, naho ni jido. Yankubise jido, arongera arampa. Ibizimu birambwira ati nawe musekure. Namukubitaga ikofe bakabona harazamutse, naho ni ibizimu. Are nanjye ndamukata, we ndamwasa, nongera ndamwasa, noye ndamwasa.